abadayimoni imyuka uko buriya ibintu byose ni umwuka tugeze kubivugaho mu bigano byatambutse nawe ubwawe uri umwuka wowe ntabwo uri umubiri umuntu niyo mpamvu y'umwuka wakuvuyemo uburanga ufite ukuntu umubiri wawe usa neza uba wambaye neza biba nta birangira bihita byexpira nabyo bikarangira ni ukuvuga ngo ntabwo umwimerere wawe uri mu mubiri ahubwo uri mu mwuka niyo mpamvu uyo uwo mwimerere wakuvuyemo usigara witwa intumbi bakavuga ngo iyi ni intumbi ya runaka nawe abadayimoni rero nayo ni imyuka ariko se abadayimoni bava hehe ibyo twita abadayimoni hariho imbaraga ebyiri hari icyiza n'ikibi ni kamere izo zombi ni kamere twese uko turi kuri iyi si dufite ukuntu tubarizwa muri izo za kamere zombi zigenga kubaho hari kamere y'icyiza na kamere y'ikibi iyo tugengwa nayo turayikorera turayikwirakwiza turayiyoboka ndetse tukanagerageza kuyikoreramo iyo upfuye uwo mwuka wawe ntupfa uwo mwuka wawe ntabwo upfana nawe umubiri wawe ujya mu ifumbire ariko umwuka wawe ntabwo ujya mu kuzimu urazamuka ukava mu mubiri wawe ukajya muri ibyo byerekezo bibiri by'izo kamere iyo kamere mbi niyo kamere nziza niyo mpamvu hari ubuhamya mujya mwumva hari abantu bajya bavuga uko bapfuye bakazuka akabaza kukubwira ibyo yakoraga akakubwira hari nk'ubuhamya ngira ngo benshi muzi bw'umudamu witwa niba ari Alice niba ari nde uvuga ko we yarwaye igihe kinini akava mu mubiri akajya mu isi y'umwuka yaje avuga ibyo yaje akora ibyo yakoraga uburyo yatezaga abantu ama akisida uburyo yakoraga ibyo bintu hari abantu batabyemera ariko jyewe nzi ko ibyo rwose ni ukuri hanyuma aza avuga imirimo yakoreraga mu isi y'umwuka abantu batabona akakubwira ati nagiye ahangaha kandi icyo gihe ntiyari ahari ariko mu mwuka akakubwira ati nagiye aha nkora iki n'iki niba mwibuka igihe iki n'iki ku muhanda uva aha n'aha habereye akisida kandi icyo gihe uwo mukobwa ntabwo yari ahari ariko mu mwuka yari ahari aravuga ati icyo gihe nari mpari ni njye wari wabikoze uwo ni umwuka mubi iyo niyo ya myuka ya dayimoni tuba twumva nawe barahari rero abadayimoni rwose ni ibintu biriho utashobora gushidikanya kandi natwe bituvamo natwe ubwacu tujya tuba abadayimoni iyo impamvu bitwa abadayimoni ni uko bakorera nabi bari mu mbaraga y'ikibi bakorera muri kamere mbi niyo mpamvu bitwa abadayimoni ariko n'abakora ibyiza barahari kandi nabo ni imyuka igihe ushobora nko kuba utwaye imodoka ukaba warugiye nko gukora akisida ntumenye ukuntu bigenze ukabona nk'ubwo ngubwo hari isi uba utabona y'ibitagaragara yabereyemo ikintu cyagukijije aho rero ni mu isi y'imyuka abadayimoni mu gisubizo kimwe babaho rwose ariko dayimoni nta bushobozi afite ku bwenge bwawe dayimoni nongere mbisubiremo nta bushobozi nta butwari afite ku bwenge bwawe uretse ko idufatirana mu bugoryi mu bujiji bw'ibyo twemera akaba ariho ikorera ariko ubundi ugize ubwigenge mu mbaraga karemano wahawe nk'umuntu binyuze mu myemerere n'imyumvire ntabwo dayimoni yaguhangara ubwo butwari ntibutinyuka ntabwo yabuhawe ariko iyo ubwenge bwawe buri desactive ikinyoma aho ngaho kiba gifite intebe muri wowe kandi dayimoni yuririra ku byo wemeye bidafite bitubakitse mu budahangarwa bidafite ubudahangarwa iyo ufashe ubwenge bwawe ukabugira umuyobozi w'intambwe zawe umuyobozi w'imyumvire w'ibyemezo w'ubuzima bwawe aho ngaho hari ubudahangarwa ku buryo dayimoni ntabwo ashobora kuhagera ariko igihe wafashe ubwenge bwawe ukabuhamba ukakitiva ibyo ugenda wakira ukura mu bantu cyangwa mu bintu cyangwa mu bakureze aho ngaho dayimoni iba yoroshye cyane kuza ikaganira
ikaganira n'ibitekerezo byawe kandi ikakunesha. Buriya abantu ntago babizi. Daimoni umuti wa mbere, intwaro ya mbere yo kuyirwanya no kuyitsinda uri mu mwimerere w'ubwenge. Niyo mpamvu nababwiye muri imbwa gusarabira yorohera. Imbwa gusarabira yorohera ipusi kuko nta bwenge, ntago irinze. Igihe rero dufashe umwimerere cyangwa se akamero kacu k'ubwenge cyangwa se kumutwe tukakubaka ku bindi bintu bitari ubwenge, tuba turi susceptible cyangwa se tuba turi vulnerable, mu gifaransa ni vulnerable, tuba turi vulnerable ku kintu icyo ari cyo cyose gituruka mu kirere, gituruka mu isanzure. Kuko n'ubundi kumenya kwawe wakubakiye ku isanzure, ibyo ubona, ibyo wumva, urumva ni senses za five senses, niho wubakiye kubaho kwawe. Ibyo wemera ni ibyo wumvise cyangwa warebesheje amaso, ibyo wemera ni ibyo wakozeho cyangwa se wa feeling navuze ku kinyarwanda cyacyo, urumva. Icyo aho rero daimoni arahakorera, aho ni haba. Niyo mpamvu mba nganiriza abantu, impamvu y'iki kiganiro ni ukugira ngo inyubako zanyu muzikure mu birere, mujye mu bwenge, ni Imana itura. Hari umuntu wanditse yitwa Donatien, yavuze ngo mu buryo bw'urwanya daimoni ni uguhagarara mu butware bw'ubudahangarwa Imana yaduhaye. Ubudahangarwa rero buturimo, ntabwo tubukura mu mavuriro cyangwa mu mafarumasi. Ubwo budahangarwa bwa mbere bw'umwimerere ni ibyemezo bishingiye ku bwenge buri mu muntu. Ubwenge imbwa idafite, ihene idafite, cyangwa inka idafite, ubwo ni bwo budahangarwa. Na daimoni ntabwo buhangara.